buriya birashoboka cyane ko ushobora kuba wakora cyane ugashyiramo imbaraga zose ariko nanone bikarangira utsinzwe. Biterwa n'iki? Si uko uba udashaka gutsinda, si n'uko uba udakeneye nyine kuba watera imbere nyine ngo abantu babone neza ko wateye imbere, ariko nanone ukisanga urimo uratsindwa. Ibi ngibi bishobora kuba byaba mu gihe ugiye kuba watangira business, cyangwa se bitaba ibyo ngibyo bikaba mu gihe ugiye kuba washaka uwo muzakundana, cyangwa se icyo ari cyo cyose, ariko nanone bikarangira cya kintu kinaniranye cyanze. Wari wagerageza gushaka umuryango wishimye, cyangwa se kugira umuryango mwiza, ariko nanone bikanga. Cyangwa ugashaka kuba wagira umubiri wifuza ugakora siporo, ariko n'ubundi wageramo hagati bikanga. Byaba biterwa n'iki? Nimba witegereza abantu benshi mu iminsi barimo baragira icyo batangira, barimo baratsindwa batararenga umutaru, ikibazo wakibaza birimo biraterwa n'iki? Ko bigenda bifata indi ntera uko iminsi igenda iza ndetse yegera imbere. Ikintu cya mbere gishobora kuba cyatuma ibyo biba ni uko turi mu isi abantu benshi barimo baratsindwa, ariko mu by'ukuri utsinda nyine n'ubasha kuba yabimanajinga agakoresha amakosa abandi bakoze, ariko we akayakoresha nyine mu buryo amakosa atazigira yafektinga ibikorwa byiwe bya buri munsi, muri makeya akigira ku makosa y'abandi. Ariko ntuzigere na rimwe wemera neza ko gutsindwa kwawe biba ikintu ushaka kuba wagiraho. Hari abantu bakora ikintu ariko nanone wareba impamvu barimo barakora icyo kintu ukabona barimo baragikorera gutsindwa. Buriya mu gihe wakoze ikintu ugatsindwa birakubabaza, nubwo ngiye kuba nabikubwira, ariko nyine ni ko kuri. Ntabwo uba uri umunyabwenge bihagije, ntabwo warize umushinga neza, ni nayo mpamvu nyine utsindwa. Yaba warawize neza ntuba waratsinzwe. Uba ufitemo nyine akantu k'akadefo katumye umushinga utagenda neza, bivuze neza ko bigusaba gutekereza ndetse ukareba kure cyane kugira ngo wirinde amakosa yose ahava akagera. Ari nacyo abantu bakurikira ikiganiro cy'isi n'abantu bankundira kubera ko mbaho ukuri kwinshi. Ya, nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube, menye neza ko kanze subscribe. Nimba uyikanze mbikubwiye, urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu. Uno munsi tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bituma umuntu ashobora kuba yatsindwa muri business agiye kuba yakora, cyangwa se mu mubano, mu kintu cyose ugiye kuba wagerageza kigusaba ko watsinda, ariko nanone ukisanga watsinzwe. Tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bitera ibyo bintu nanjye mpaka iyi video irangiye, kubera ko buri kimwe cyose nkubwira aba ari icy'ingenzi, kandi buri cyose nkubwira biba bigenda byuzuzanya. Niyo mpamvu rero uba ugomba kubana nanjye mpaka dusoje. Ikintu cya mbere gituma abantu benshi batsindwa mu bintu bagiye kuba bagerageza, bagerageza ibintu ariko nanone mu minsi yabo ya mbere ntibagerageze cyane nyine, ntibashyiremo imbaraga, ugasanga mu minsi yabo ya mbere barimo barajenjeka. Buri gihe utangiye ikintu ubimenye ndetse ubishyire mu mutwe, icyo gihe aba ari igihe cyo gukora cyane. Iyo urimo uratangira rimwe na rimwe ukabura n'igihe cyo kuruhuka kugira ngo wubake ibintu bifate bigire aho bishingiye nyine. Nujenjeka ugitangira business, cyangwa se ugitangira umubano hagati yawe n'umuntu, cyangwa se icyo ari cyo cyose ugiye kuba wakora, ugacika intege mu ntangiriro, uzamenye neza ko icyo gihe uba wacitse intege nyine, egare gutsindwa kwawe. Ikigomba kumva ndetse ugashyira mu mutwe ni uko isi nta deni kurimo. Nimba hari icyo ukeneye ku isi ugomba guhaguruka ndetse ukagifata. Rero biragusaba gutangirana imbaraga, ushyiremo umuvuduko uhagije ugitangira, kubera ko uzareba buriya iyo utangiye irushanwa uri imbere mu ba mbere, akenshi cyane hari igihe birangira ari wotsinze iyo watangiriye hambere nyine wiruka. Ariko nanone hari abahanga bazi guhita bakiserera bagiye kuba barangiza, ariko nanone hari igihe bidakunda kubera ko uba wananiwe, bivuze ngo biragusaba gukoresha imbaraga nyinshi cyane mu gihe urimo uratangira. Ikintu cya kabiri gituma abantu benshi batsindwa mu gihe bataranatangira, akenshi cyane ntabwo bita nta nubwo baha agaciro icyo bisaba kugira ngo ibintu bitangire. Akenshi cyane abantu baba bumva neza ko ibintu biroroshye nyine, ntabwo ibintu bigoye. Kumva ko ibintu bitagoye rero akumva neza ko isaha n'isaha ashobora kuba yabitangira, ntamenye neza ko buriya ushobora kubona ibintu byoroshye ariko mu gihe utarabigeramo. Ariko mu gihe watangiye ibyo bintu nibwo uhita ubona neza ko uburyo ifi yigira mu mazi ntabwo ari bwo yigira ku cyano, cyangwa se barimo barayikaranga. Ndakubwiza ukuri, buriya mu gihe utari mu kintu uzigera umenya imbaraga byagutwara kugira ngo icyo kintu ubashe kuba wakirangiza. Buri kintu cyose iyo uri kukirebera hanze uba ubona neza ko icyo kintu cyoroshye kitazigera kinakomera, ariko iyo ukigezemo nibwo uhita ubona neza isura ya nyacyo y'icyo kintu. Ni ibintu byoroshye cyane kuba wabona umuntu wateye imbere hanyuma ukavuga ati
nuko ntarabyishyiramo nyine numve neza ko nshaka kuba natera imbere. Aho ubone nishaka gutera imbere, biriya kora se byananira, nanjye nzahita mbikora. Iyi niyo mpamvu abantu benshi batsindwa mu buzima, kubera ko nyine bakerensa ibitoya, bakerensa gutangira, bakumva ko isaha n'isaha nibashaka bazatangira, ariko mu by'ukuri n'ubundi ugasanga ntibatangiye. N'uwagize amahirwe cyangwa se n'uwagize umutima ukomeye agatangira, yamara kuba yagiramo yareba uburyo bimeze, tayara agahita ananirwa. Abantu benshi bareba ku bintu byarangiye, abantu benshi bareba kuri end result cyangwa se bakareba uburyo umuntu yateye imbere n'uburyo akora ibintu biciriritse, bakabona neza ko nyine ni ibintu byoroshye anytime nabo babikora. Ariko mu by'ukuri ntabwo abazi imbaraga byafashe uwo muntu nyine kugira ngo akore ibyo bintu ubona neza ko biciriritse. Biroroshye cyane kuba wabona dukora ibi bintu, cyangwa se umuntu akamera videos ziwe akazaprodinga zikabona ama views, nawe ukavuga ati biriya se ni ibiki, nanjye mfite telefone cyangwa se mfite kamera, nta kamera nanjye nkabona ama views. Jyamo mbere ugerageze uzazumbwira ayo ma views nimba warayabonye. Ugomba kumva ndetse ukamenya neza ko nta kintu cyoroshye nk'uko ukibona, ibintu birakomeye cyane kuruta uko ubitekereza. Kiruta rero tangira, ariko nanone utangire wizeye neza ko urugendo ari gake gake. Ntuzagenda uvuga ati ntindijwe no kugera mwibi bintu mbe successful, kubera ko habwa ari uko bikora. Ikintu cya gatatu gituma abantu benshi batsindwa bataragera niyo bagomba kuba bagera, buriya abantu benshi ni abanebwe. Buriya nimushaka ko ikintu cyawe gisuccessinga cyangwa se kikagera kure, uba ugomba kwirinda ubunebwe aho buva bukagera bwose, ukamenya neza ko ugomba gukora ikintu cyose. Kurugero rutoya, uzitegereze ibiganiro byanjye by'isi n'abantu nkugezaho, making ashobora ko buri munsi byibuze ngo ibiganiro bibiri. Uzarebe nta munsi n'umwe uzabura ibiganiro bibiri byanjye kuri channel. Icyo kintu nicyo namaze kuba nasobanukirwa, menya neza ko buri iyo wihaye intego ukavuga ati iyi ntego ngomba kuba nayikurikiza, bigeraho bikakujya mu maraso, kubera ko iyo unkoze ikiganiro kimwe mba numva nyine ntanyuzwe, ngakora n'ikindi kubera ko namaze kubimenyera. Buriya ubunebwe ni ikintu wishyiramo, ndetse icyo kintu kikagenda kikagukuriramo, kukigukuriramo nanone kikagenda cyangiza ibindi bintu byinshi. Bigusaba gutuza ukamenya ikintu ugomba kuba wakora n'icyo ushaka ukirinda ubunebwe. Nimba ushaka kwiga ibintu bishyashya, uba ugomba kumva mu mutwe ndetse ukamenya neza ko biragusaba gushyiramo imbaraga, ushyiremo n'igihe cyawe. Ntabwo uzakenera kwiga ibintu wiryamiye udashaka kuba wagerageza icyo ukora. Oya, bivuze ko nimba ukeneye ikintu haguruka ufate icyo kintu nyine. Urashaka kugira six pack ariko wabuze uburyo wazigira, ni ukubera ko uri umunebwe nyine. Ntabwo ushaka kuba wabikorera, uzazibona gute se utabikoreye? Nukora ikintu nanone ukabona kirimo kiranga, nanone akenshi buriya witegereje uba uri umunebwe, uba ufite task yo gushaka ubundi buryo nyine ugomba kuba wakora mu icyo kintu mu buryo ubwo aribwo bwose. Nta muntu watsinze wigeze wiha excuse avuga ati byanze byagiye. Oya, niba ushaka gutsinda shakira ibisubizo hahandi ubona neza ko nta bisubizo bihari. Mu gihe wumva neza ko unyote w'intsinzi, ugomba no kumenya ubumenyi n'imbaraga bigusaba kugira ngo ubone iyo ntsinzi. Bitari ibyo ngibyo, nimba wumva neza ko utashaka ubwo bumenyi, ukumva neza ko utashyiramo imbaraga, icyo gihe tayari ni ubunebwe. Nibigera ku byo ushaka kuba wageraho cyangwa se ku ntego zawe, ntuzigire ube umunebwe, uzabyiyibagize. Umenye neza ko amahirwe ugira amwe mu buzima. Niwicara ukaba urimo urareba televiziyo cyangwa se ukaba uri mu kindi kintu kitagufitiye umumaro, ujye umenya neza ko hari undi muntu muri mu myaka imwe urimo urakora akazi kamwinjiriza. Ntuzajya ubona neza urimo urapfa ubusa ukabona nta kintu urimo urakora, ujye wibaza ati ese umuntu turi mu myaka imwe we arimo arakora iki? Utekereze ko byange bikunde nyine ari mu bimwinjiriza. Icyo gihe uzahita umenya neza ko nawe udakwiye kuba watuwe umwanya, kandi koko ni nako biba bimeze. Impamvu ya kane abantu benshi batsindwa ni uko bataba bifitemo bo ubwabo ihangana, ariko nanone ihangana ryiza, advantage competitive. Bivuze neza ko biragusaba kugira ihangana muri wowe, ariko nanone ugira ihangana ryiza ritari ryo gusenya. Itegeko rimwe mu buzima ugomba kuba wagenderaho, tuzigire na rimwe ujya mu ihangana mu gihe ubona neza ko iryo hangana nta nyungu riribuze kuba ryaguha. Iryo hangana uzarireke ntacyo riba rimaze. Buriya ihangana ni iry'abahombyi. Ntuzajya wisanga urimo urahangana n'umuntu mu buzima busanzwe, ariko apanabera by'imikino ndavuga mu buzima busanzwe, ujye umenye neza ko uri umuhombyi. Nta muntu n'umwe wakabaye uhangana nawe ku nzozi zawe. Inzozi zawe ni izawe, uburyo ubijyana bigomba kuba ari ibyawe nyine, ukajyana ibintu uburyo wabiteguye.
wituma pressure y'undi muntu wituma igitutu cy'undi muntu gituma ukora ibintu uburyo utabiteze kubera kuguhangana n'iby'abahombye buriya ibihembo bya nyabyo bizira ba bantu nyine barenza abandi ntabwo ibihembo bya nyabyo bizira ba bantu bahora iteka ryose bigiriranye n'abandi hakugira ngo bakore ibintu byabo bagahora mu ihangana ridafite icyo ribamariye ihangana ntacyo rimaze ntuzigire na rimwe utuma ihangana rikomeza kuba nyine ryagutwarira igihe buriya ntuzaterwe ipfunwe cyangwa se ugire ubwoba ngo nuko umuntu arimo arakora business ugiye ko watangira kubera ko ndakubwiza ukuri buriya nimba ushaka kuba watera imbere ugomba kuba wakora ikintu ariko nanone ugakora icyo kintu umva neza ko we ugiye kuba wadominating warenga abandi kuzabikora n'ibyawe abandi ntibakureba wijya guhangana nabo oya ahubwo we kora ibintu mu buryo bwawe ukore nyine ushaka kuba iryo soko cyangwa se icyo kibuga ari we muntu ugaragara wigendera kuri pressure ngo nuko uno muntu yakoze ibi bintu reka nanjye nkore ibi bintu oya kuri ibintu byawe nkuko wabipanze neza ku murongo kuko nimba warapanze ibintu byiza shaka uburyo bigerwaho undi muntu we ibyo biramureba nyine ikintu cya gatanu gishobora kuba cyatuma uhomba kinatuma abantu benshi bahomba ntabwo abantu benshi biga ntabwo bashaka kuba bakwiga ibijyanye n'ibyo barimo barashaka kuba bakora ikindi cya kabiri ntabwo ari ba bantu bafite adaptation iri fast kwakunda igihe ikibazo ugahita nyine ugira uburyo ugomba kuba wagikemura byihuse vuba na bwangu ikintu cy'ingenzi ushobora kuba wagira nk'umuntu ni ukubasha kwakira cyangwa se ukamenyera klima urimo tuvuge nimba ugiye uryasaze ukazirira kuzimara ahantu hose ugiye ukiadapta vuba cyane bishoboka ibyo bigira umumaro cyane muri business kubera ko iyo ugiye muri business uzi kubasha kuba wamenya ikibuga vuba ugacommunicatinga n'abakiriya vuba ukaba inshuti n'abakiriya vuba ukamenya uburyo ushaka amasoko vuba bitewe n'abantu muri kumwe ukiga uburyo bw'imiganirire bitewe na karitsiye urimo icyo gihe kigeze nawe ugiye gutera imbere kuruta undi uwo ari we wese abantu impamvu batsindwa nuko benshi batekereza neza ko uba ukeneye gukora cyane cyangwa se ngo ugakoresha imbaraga kugira ngo ugere kure cyane y'umusatsi cyangwa se urenga abandi ndakubwiza ukuri buriya gukoresha imbaraga ntabwo ari cyo kintu gituma urenga abandi cyangwa se uba igitangaza oya ahubwo gukoresha imbaraga nkeya ahubwo ugakoresha ubwonko bwawe numara kuba wamenya uburyo ukoresha ubwonko bwawe uzakoresha imbaraga z'abandi bantu hafi ya zose nyine bigufashe kuba watera imbere kuruta uko wakoresha izawe cyane koresha ubwonko bwawe cyane kuruta uko ukoresha imbaraga cyane uzitegereze urebe akenshi cyane abantu bakoresha imbaraga nyinshi ntabwo ari abantu bakunda kuba bakiga ubusanga nyine ari ba bantu bastikinze ku kintu kimwe ariko nyine ugasanga uburyo bagikoramo nubwo nyine ariko bagakoresha imbaraga nyinshi cyane kuruta uko babasha kuba nyine bakiga buriya uzareba umuntu ukoresha ubwenge cyane uzi gukoresha ubwonko waratumbagira cyane kubera ko iyo uzi gukoresha ubwonko ukoresha n'ubw'abandi ugakoresha n'imbaraga z'abandi izo mbaraga z'abandi akaba arizo zikuzamura izawe ukazizigama ugakoresha imbaraga nkeya kugira ngo utere imbere ikintu cya gatandatu gituma abantu bose hafi ya bose bananirwa n'ibyo batangiye haba muri business haba mu mubano buri kimwe cyose nyine watangiye kubura discipline self discipline iki kintu ni ikintu cy'ingenzi ugomba kumva ndetse ukitaho ku buryo bwose bushoboka mu gihe utarumva neza ko ukeneye kuba wagira discipline usezere kuba watsinda buriya ugomba kwiga gukora cyane ugakoresha imbaraga ugakoresha ubwonko ariko nanone ufite discipline muri wowe buriya abantu benshi impamvu bananirwa ni discipline nkeya mu gihe ugiye gutangira ikintu ntuzigere utekereza ko bizigira byoroha oya bizakomera cyane kuruta uko ubitekereza ariko nanone uko byakomera kose ugomba kumenya uburyo ubyitwaramo discipline yawe ikajya imbere ya buri kimwe cyose buriya iyo umuntu afite discipline nta muntu utamwibonamo buriya amarangamutima yawe akamenyero kawe nibyo bintu bituma ushobora kuba watsindwa mu gihe ibyo bintu atari byiza ni ibintu byoroshye ukeneye discipline kugira ngo ukuze ubumenyi ufite kuri discipline yawe ikintu cya karindwi gituma abantu benshi batsindwa rwose bakananirwa ni ukubura kuba bapanga lack of planning buriya umuntu wese mu gihe atari umuntu ushobora kuba wapanga ngo ibintu bye abijyane ku murongo ndakubwiza ukuri icyo gihe bibaye ngombwa wasezera ku ntsinzi buriya intsinzi ntabwo ikunda abantu badapanga cyangwa se abantu bakora buri kimwe cyose kije kisanga muri icyo kintu atapanze
gupanga ni ibintu by'ingenzi. Buriya abantu benshi bakiri ku ishuri babakora ibintu byose babanje kuba babipanga nyine, bakavuga ati ejo zajya ku ishuri nzamesisha, buri kimwe cyose ukagikora nyine kiri ku murongo. Ariko nanone ikintu gitangaza, iyo umuntu avuye ku ntebe y'ishuri akaza no mu buzima bwo hanze, hari igihe rwose usanga yarabisize ku ishuri, ugasanga aje mu buzima nta planning. Mu gihe udafite kuba wapanga ikintu biragoye cyane. Uhereye uno munsi ukavuga ati buri mugoroba mbere y'uko ndyama nzajya nandika ibintu ejo nzakora, ukavuga ati okay, ejo mfite gahunda iyi n'iyi, nzajya aha nimba yo nkora ibi byose nyine, ukamakinga shuwa ko wabikoze. Nimba wabikoreye muri noti ya telefoni yawe, kimwe wagikora ukakivivura ukakivivura. Ibyo bintu bigufasha kuba wagira ikintu nyine wigeza, kubera ko uba ukora buri kintu cyose mu masaha yacyo. Ukavuga ati kuva iyi saha kugera iyi ngiyi nzaba ndi mwibi ngibi, kuva mwi ngiyi kugera iyi nayo nzaba ndi mwibi ngibi. Ni ikintu cyiza cyane cyo kwitaho. Burya uganirije buri muntu wese yakubwira neza ko hari inzozi afite, hari ikintu ashaka kuba yageraho. Ariko nanone bakeya muri abo bantu nibo bazi uburyo bazagera ku icyo kintu, nibo bafite imipango yo kuba bagera ku icyo kintu. Reka muhe urugero rutoya, wenda tuvuge urashaka kuba wamenya uburyo bakora wenda imigati cyangwa se capati cyangwa se amandazi, bitewe n'icyo ushaka kuba wamenya. N'urugero uragenda kuri online umenye neza uburyo wabikora nyine, ariko mu by'ukuri urimo urabimenyera iki? Nta mipango ufite uvuga ati iki kintu nibwo ngiye kukimenya, ndashaka ko kizamfasha iki kintu. Oya, icyo ushaka we ni ukubimenya gusa. Ugasanga ufite ubwenge bwinshi cyangwa se ufite amashoti kose menshi wakoze, ufite amaseritifika menshi, ariko mu by'ukuri nta kintu na kimwe byigeze bikumarira. Impamvu ni uko ukora ibintu utapangiye nyine. Buriya uvuze ngo ngiye gushaka seritifika kuri ibi bintu, nimara kuyibona ndahita mbikora gutya, ugahita ubishyira mu bikorwa. Ntugire seritifika kugira ngo uyibike kubera ko nta kikumariye nyine. Ugomba kwiga ndetse ukumva uburyo ugomba kuba wakora ibintu mu buryo bwawe ndetse ukanabikora neza. Ikintu cya munani gituma abantu benshi batsindwa mu bintu bagiye kuba bakora cyangwa se mu bintu bagiye kuba batangira, abantu bakunda kuba bagira ubwoba bwo gutsindwa. Buriya mu gihe cyose wumva neza ko nukora ikintu ugatsindwa uzabigirira ubwoba, bizahita bizana ikindi kintu cyo kuvuga ngo mbyihoreye nsingira icyo nkora sinatsindwa. Ukabyihorera nyine, urumva uhise uhomba ikintu kinini, uhise ufata umwanzuro, uhise ugeza ikintu ku musozo, kandi mu by'ukuri icyo kintu utigeze unagitangira. Yego, nibyo, nta kintu kibi kibaho nko gutsindwa. Ariko iyo tuvuze gutsindwa tuba tuvuze total failure cyangwa se gutsindwa nyine bya nyuma, hahandi ubona neza ko utsinzwe. Ariko gutsindwa ibintu bikangaye ejo kongera ntabwo kaba ari ugutsindwa, izaba ari inzira nyine. Ariko nanone tubyita gutsindwa. Gutsindwa ni ukuryama neza ukabona biranze. Abantu benshi batinya gutsindwa, ariko abantu b'abahanga bateye imbere bakoresha gutsindwa kw'abandi bantu nk'amasomo. Nanone iyo agiye mu kintu akagitsindwa ntabwo yumva neza ko inka yacitse amabere. Oya, ahubwo yigiramo byinshi nyine. Buriya gutsindwa rimwe na rimwe hari igihe biba inzira ya nyayo ikugeza ku iterambere rirambye, kubera ko wiga byinshi ukanamenya byinshi. Buriya mu gihe ugiye kuba wakora ikintu ukaba wishyizemo mu mutima wawe ko icyo kintu kitazashoboka, ukavuga ati ibi bintu nubwo ngiye kubigerageza bishobora kutankorera, haba hari amahirwe menshi nyine ko kitazigera kigukorera. Buriya ugomba gukora ikintu wizeye neza ko icyo kintu kigomba kuba cyaba, no matter what. Ibyo bintu bizagufasha kuba washaka nyine ibisobanuro, ugashaka igisubizo aho kiba kikagera cyose, kubera kuba wumva neza ko nta gahunda wifitemo muri wowe yo gutsindwa. Bivuze neza ko nanone intsinzwe aho yava yose ikagera ntabwo ikeneye, ugomba no kuyirwanya. Ikintu cya cyenda gituma abantu benshi bananirwa cyangwa se abantu benshi batsindwa, barashaka ibintu byinshi mu gihe gitoya. Barashaka ubutunzi, barashaka amafaranga, barashaka inyungu muri business batangiye nonaha, batangiye ejo bundi. Hari ikintu ugomba kuba wakumva ndetse ugasobanukirwa, ubuzima bwawe ntabwo ari filime, ntabwo ari wowe wahiswemo. Bivuze neza ko uba ufite kubona icyo wakoreye nyine, icyo utakoreye ntabwo uzigera ukibona. Ntabwo uzigera ibisubizo witeze mu gihe cy'isaha n'umunota umwe urimo uratekereza ibyo bintu. Ntabwo uzigera ubona igisubizo witeze mu gihe cy'amezi abiri cyangwa se atatu. Oya, biragusaba gukora udacika intege, ugahora uhozaho buri munsi buri munsi. Buriya igihe ubyanga ubyemere nicyo kirungo cya nyacyo. Iyo bigeze mu kintu tuvuga ngo ni ukurema intsinzi
cyangwa se gutsindwa byose bibera mu gihe buri kimwe cyose turagikora ahubwo tukagiha igihe ariko none muri cyage tugakomeza tugerageza nyine twongeramo ibirungo mu bintu byacu kubera ko ushobora gutangira ikintu gitekerezo uzi neza ko ari cyiza ugasanga ahubwo muri cyage gitekerezo cyawe hari ibindi bintu giye kuba washyiramo ariko byibuze ibyo ngibyo bizaba mu gihe wafashe initiative avuze ati reka ntangire nyine ukagenda ubona ndi masomo ariko mu gihe utaratangira mu gihe ushaka ibintu byinshi mu gihe ushaka ibintu byinshi ugitangira cyo gihe nanone urumva neza uburi muravanga ibintu niyo mpamvu abantu bashuti banje bari hafi yanjye nkunda kuba nababwira ati tuzigire na rimwe wita kuri wa muntu ukubwiye ati ndashaka kukwereka uburyo wakorera miliyoni mu gihe cy'umunsi cyangwa se mu gihe cy'iminsi ibiri aho kugira ngo bigenze gutyo byaru tukajya kwiga isoko ukajya kumenya amarangamutima y'abantu niki abantu bakunda niki gikurura abakiriya niki kigezweho mu uyu munsi abantu barimo barashaka niki kintu gifite inyungu ukiga isoko ukiga nibijyanye n'ibicuruzwa kuruta cyane wa muntu ugiye kugusikaminga uri muri akubwira ngo reka kwigisha uburyo wakorera miliyoni mu isaha kandi nawe ubwiwe ntabwo arimo arayikorera no kugira ngo abikwigishe araguca amafaranga tuvuge neza se ko we adashaka iyo miliyoni kubera iki se atagenda ngo ayikorere kubera iki ariko kukubwira ngo uze ajye kukwigisha icyo gihe yakabaye kwigisha kuki atagenda ngo akorere izo miliyoni yanze ibyiza ababizi neza ko arimo arakubeshya nyine ashaka kuba yakorera igihe n'amafaranga ikigomba kumva ndetse ugashyira mu mutwe wawe buriya bifata imyaka icumi kugira ngo business byibuze ibimaze kuba yakomera imbimaze kuba yashinga imizi business utangiye uno munsi ugiye uyitegaho umusaruro wumva neza ko wishimiye nyuma y'imyaka icumi icyo gihe uzavuga ati business yanjye imeze ute kubera ko business nyinshi zitangira gutanga nyine umusaruro nyirawo yishimiye byibuze nyuma y'imyaka icumi ikintu cya cumi gituma abantu benshi bananirwa kugira icyo bageraho cyangwa se bananirwa gutera imbere cyangwa se muri business iyo ari yo yose bagira amarangamutima cyane yo kumva neza ko ibintu bitazakunda iyo ugira amarangamutima ugakora ikintu uvuga ati iki kintu nubwo njye kugikora ntikizakunda ndakubwiza ukuri byaruta nyine ukacyihorera winagitaho umwanya kubera ko wamaze kumva neza ko bitazakunda buriya reka nk'urugero rutoya nuteretana n'umukobwa cyangwa se nujya mu mubano n'umuntu ukumva uwo muntu akubwiye ati si ubundi bintu tugiye gukora sha ntabwo bizakunda reka tugerageze ariko sha wapi bivuze neza ko n'ubundi ababikoze kubera amabura kindi buriya ntuzakora ikintu kubera amabura kindi oya nubona ikintu ugiye kugikora ari ukubera amabura kindi uzakireke uba ukiretse ugomba kumva ndetse ukanamenya neza ko ibitekerezo byawe wumva neza ko birenze nuba wumva ko birenze nyine mu gihe wabishyize mu bikorwa nibwo uzatangira kuba wabona imbogamizi iyo wabonye imbogamizi nanone nibwo uhita umenya neza ko buriya buri muntu wese aba afite ahagarukira nta muntu n'umwe w'igitangaza bivuze ko ushobora kugira igitekerezo nanjye naza nkaguha ikindi ugasanga ni cyiza kuruta cya kindi cyawe ariko nanone mu gihe wihereranye ibintu ukabishyira mu mutwe wawe uzumva neza ko birenze mpaka ubishyize mu ngiro bikakunanira ugakenera inama ziva ku bandi bantu uko waba ufite igitekerezo cyihariye buri ugomba kumenya neza ko hari itandukaniro rikomeye cyane riri hagati y'igitekerezo cyihariye n'igitekerezo gifite umumaro gikoreshwa n'abantu buriya nubwira umuntu igitekerezo cyawe hanyuma igitekerezo cyawe akakubwira neza ko nta mumaro gifite ari cy'ubugoryi ukabona ubwawe ntabwo ufite ubushobozi bwo kuba wakumvisha wa muntu nyine urimo urakubwira ko igitekerezo cyawe ari cy'ubugoryi ngo uyumve neza ko igitekerezo cyawe gifite ishingiro icyo gihe icyo gitekerezo aba ari ubugoryi koko ikintu cya cumi na rimwe kizatuma business cyangwa se icyo ugiye kuba wakora cyanga neza mu gihe uri iteka ryose ufite impamvu utakoze ibintu ufite excuse ufite impamvu zikurengera buriya umuntu utera imbere ni umuntu utagira impamvu zimurengera yumva neza ko agomba kwirinda amakosa n'igisa n'amakosa ikintu cyose abona neza ko cyamukoresha amakosa akakigendera kure sinzi nimba ujya ubona abantu benshi cyane ibintu byanga nyine akabreminga abandi agashyiraho amakosa abandi cyangwa se byakanga akavuga ati ni ikibazo navukiye mu bihugu bibi rwose ibihugu byose bya Afurika sinzi ikibazo cya nta mafaranga tugira mbega nyine ugasanga buri munsi ufite impamvu nyine utakoze ibintu kandi wakitegereza bamwe mu rungano rwawe rimwe na rimwe yewe warushaga ubushobozi n'imitekerereze kera ukiri umwana mukiri batoya barakuze baratumbagiye icyo gihe ujye umenya neza ko ari wowe ufite ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'aho wavukiye ntabwo ari ikibazo cy'icyo ari cyo cyose ikibazo ni wowe udashaka gukora ibintu nyine buriya umuntu utera imbere ndetse agasaksesinga akaba ikirangirire ni umuntu waremye ibintu
abiremye nyine akabibana from scratch. Nibitegereza ukareba Facebook Mark Zuckerberg yarayiremye ayivana hasi nyine iratumbagira. Si ibyo gusa, abantu bose babakire ni babandi bafashe bidashoboka nyine bakabigira ibishoboka. Nawe niba waravukiye mu gihugu gikennye, kora ibishoboka nyine, ukore nyine ikintu kituma utaba umukene. Icyo nicyo cy'ingenzi cyane kuruta kwirirwa urira uvuze induru ngo navukiye ahantu habi. Hagarika kwigirira imbabazi, hagarika kugira impamvu utakoze ibintu, ushake ikintu isi ikeneye, ushake ikintu abantu dukeneye, hanyuma natwe tugwa amafaranga natwe duhe icyo kintu nyine. Hagarika kwigirira imbabazi. Ntabwo ufite kwigirira imbabazi kubera ko ubukene bwo ntibuzigira bukugirira imbabazi. Ikintu cya 12 gituma abantu benshi batsindwa bataranatangira cyangwa se baba baratangiye bikanga, mu gihe udafite ubwonko bwo gutoranya inama nziza n'inama mbi. Buriya mu gihe byose bakubwira ati ndiyo fande, buri cyose cyose cyumva ugendera nyine mu iyo nama, ntabwo uzigera utera imbere. Biragusaba kuvuga ati intama zawe rero ndumva zitubaka, zigumanire kandi ukabimubwira gutyo nyine. Buriya umuntu uziguhakana uzi kuvuga ati oya, uwo muntu aba ari uw'ingenzi. Ya akenshi cyane nubaza umuntu watsinzwe cyangwa se byananiye, azakubwira neza ko hari ibimenyetso yabonye cyangwa se hari ibyo yanze kuba yakora bigatuma nyine ananirwa, cyangwa se hari uwaje akamwivangira mu bintu nyine akamuha inama mbi, mbega akagira ikintu nyine atuma gihinduka, akavuga ati icyo gihe sinagize ubushobozi bwo kuba nagihindura, icyo kintu nyine cyarabaye, icyo gihe cyo cyanyuzeho ni nacyo cyatumye nyine atsindwa. Rero bivuze neza ko biba bigusaba gukanura, ukagira ubwonko butekereza cyane kuruta undi uwo ari we wese. Nanone wa muntu uhora iteka ryose atekereza ko afite ibisubizo bya buri kimwe akunda kuba yananirwa, kubera ko buriya umuntu utagirwa inama nanone biba bigoye. Buriya biragusaba gucira agapira hasi ukumva inama z'abandi, nawe ukita ku bya wenyine ariko nanone wumvisha iby'abandi. Buriya ndakubwiza ukuri, niyo mpamvu mbabwira ati mujye mwumva cyane kuruta uko muvuga. Ugiye ukicara ahantu gaceceka ukumva iby'abandi barimo baravuga, cyangwa bikunda hari ikintu wungukira mu ibyo bintu. Nubwo utacunguka ariko umenye neza imitekerereze y'umuntu. Niyo mpamvu buriya ugomba kwita ku kintu bita kumva kuruta uko wita ku cyo wita kuvuga. Ikintu cya 13 gituma abantu benshi batsindwa nuko akenshi cyane ntabwo bajya babasha kuba bagenzura bamenye neza aho bagejeje ibyo bihaye kuba bakora aho bigeze, babipfukarikire nyine babibare. Buriya mu gihe uri wa muntu utavuga ati rero intego zanjye nihaye zigejeje nyine ahangaha, hanyuma umenye neza nyine ko ari aho zigejeje, umenye nimba ugomba kongeramo imbaraga, umenye ibyo ugomba kuba wakora. Mu gihe uri umuntu nyine utabasha kuba wabara ibyo bintu, bizarangira utsinzwe. Ugomba kuba uri wa muntu uzi kumenya neza ahagejeje ibintu by'iwe wabikora. Abantu benshi bafite inzozi zo kuba abamiliyoneri, ariko ni bake cyane bazi uburyo bazagera aho ngaho nyine baba abamiliyoneri. Impamvu abantu benshi batsindwa ni uko baba batazi neza ahantu bakora neza mu buzima, cyangwa se ahantu bafite passion mu buzima, ikintu bazi gukora neza kuruta ikindi ngo abe aricyo bashyiramo imbaraga. Oya, aba yumva neza nyine ko agomba kugerageza buri kimwe, ntago byakunda. Buriya bigusaba kuvuga ati iki kintu nicyo nkora neza cyane kuruta ikindi, reka iki kintu aba aricyo nshyiraho imbaraga. Ikintu cya 14 buriya umuntu utazagira iyo yigeza, umuntu bigoye cyane ko azatera imbere. Umuntu uvuga cyane ariko mu by'ukuri wareba ukabona nta bikorwa agira, buriya biragoye cyane ko uzigera ubona amagambo ahura n'ibikorwa. Buriya umuntu wese wateye imbere kenshi cyane uzaza usanga ari umuntu wicecekeye, uri calme, uvuga amagambo abaze. Mu gihe ushaka gutera imbere, gabanya amagambo ahubwo wongere ibikorwa. Ikintu cya 15 abantu buriya batazigera bagera ku kintu ni ba bantu bahora iteka ryose bumva neza ko bashaka kuba bava ku bintu. Ikintu cyanze, reka mve ku bintu mbireke nyine kubera ko cyanze. Buriya umuntu utera imbere ni wa muntu byanga ejo akagerageza bikanga akagerageza agashaka uburyo agomba kuba yakora ikintu imbaraga zose byamusaba, agahora yihugura ku kintu ariko akumva neza ko kuva ku bintu cyangwa se kureka icyo kintu niyo erere yaba akoze mbi cyane. Mu gihe ibintu bikomeye buriya nicyo gihe nawe uba ugomba gukora ibintu bikomeye nyine, kubera ko buriya ibintu byagukomere ukabona ibintu birimo birakugora, bivuze neza ko ibyo bintu nibyo biba bifite agaciro. Buriya ibintu bitagira agaciro ntabwo bijya bikomera. Abantu batsindwa cyane kubera ko bava ku bintu byoroshye nyine, akenshi nta mbaraga zihagije baba bafite
umwete zo kuba bahangana n'ibintu ngibintu babirangize neza. Ikimugomba kumva ndetse ukibuka nuko ibihembo bya nyabyo biba bitegereje ba bantu babashije kuba bafata risk bakomeje kuba bahangana. Ntabwo ibihembo bya nyabyo biba bitegereje ba bantu nyine baretse inzira bagendagamo kubera ibyo nakubwiye inyuma. Ujye umenye neza ko buri ikibarwa ni cyarangije urugendo, ntabwo ikibarwa ari cyatangiye urugendo. Mu gihe watangiye urugendo nturangize, tuzigere wumva neza ko bazigera bakubara kubera ko ntacyo werekanye nyine. Biragusaba gutangira ikintu ndetse ukakirangiza ndetse utsinze kugira ngo tukubare, tuguhe n'agaciro ko wakoze icyo kintu. Nakoze kubana nanjye ikiganiro cyo nk'uko mubizi n'isi n'abantu. Kandi like ndetse na subscribe ku muyoboro wacu wa YouTube kugira tujye tubana mu biganiro. Kiwi, ciao ciao, hasta la vista.